ko Yesu ari hafi. Isi imurikirwe n'umucyo, maze Yesu agaruke. Nimusingize uwo mwana w'intama watambwe, nimwamamaze ko Yesu agiye kwima. Iturinda uko bwije n'uko bukeye. Reka tuyishime yuko yongeye kutugarura muri kino gihe cyiza, aho tugiye kwiga ijambo ry'Imana. Kandi ijuru ryose nzi yuko abamarayika bari iruhande rwacu, ndetse na Mwuka Wera ariteguye gukora n'imitima yacu, yaba ugiye kuvuga ijambo ry'Imana ndetse n'abaza kumva, mu gihe twese dushobora kwemera kuba imbere y'Imana duciye bugufi. Imana irifuza gukorana natwe kugira ngo yaba ngewe uri kuvuga inyobore, kandi n'abaza kumva bose ndetse n'abazumva, Mwuka w'Imana azakora n'imitima yabo kugira ngo abumvishe umugambi w'iki cyigisho, kugira ngo kizagire umumaro ndetse kigire ku ntego ku mitima yabo. Muri kano kanya rero reka dushime Imana cyane ko yongeye kuduhereza aka gahe. Tuzi neza yuko haba hari inzitizi nyinshi cyane umwanzi Satani aba yagiye ashyira mu nzira, ariko nabwo tuba tuzi neza yuko Imana iba yakoresheje ibishoboka byose kugira ngo izo nzitizi igende izikuraho. Kuba rero dushobora kwibona muri uyu mwanya, muri kano kanya, tukabona tugeze muri uno mwanya wo kwiga icyigisho, twese twarabigambiriye ubwashize, tukabona birakunze, nta muntu n'umwe urwaye, nta muntu ufite ikindi kibazo, ndagira mbabwire yuko ari igitangaza gikomeye cyane. Imana ishimwe cyane, Imana ihimbazwe ubwo iduhaye aka kanya, tukaba tugiye kongera kubumbura igitabo cy'intambara ikomeye, kugira ngo twige twumve icyo Imana itubwira, kandi mu gihe tukiga twigireho mu by'ukuri isomo twakuramo ry'icyo twakora mu gihe nk'iki ngiki tubona yuko ubugingo bwacu bugeramiwe n'ubugi bw'inkota. Nk'uko dusanzwe tubimenyereye ndetse tubimazemo igihe, tugeze ku cyigisho cya 10, ibyigisho 9 tumaze kubisiga inyuma. Twarabyize, twatangiye ku igitabo cy'intambara ikomeye. Igitabo cy'intambara ikomeye twabonye yuko mu gihe turi kukiga tutazakiga nk'abiga amateka, ahubwo tuzakiga tumeze nk'abantu bamurikirwa na Mwuka Wera, maze tukareba icyo biri kutwereka duhagazemo ndetse n'icyo twenda guteramo ikirenge. Ibyo bintu bikaduhereza imyiteguro, bikatwereka umwiteguro dukeneye, ndetse bikatwereka n'imbaraga bidusaba niba natwe twiteguye gutera ikirenge mu cy'abagorozi batubanjirije, nk'uko aribo twatangiye twigiraho. Ndasaba Uwiteka cyane kugira ngo ubwo tugiye kwiga ayobore iki cyigisho, kandi bisoza tugejeje ku mugambi wacyo uhamye. Imana yumve gusenga kwacu. Ubwashize twari turimo twigana icyigisho cya 9 cyari gifite umutwe uvuga ngo umugorozi w'Umusuwisi Zwingli. Twabonye uyu mugorozi w'Umusuwisi Zwingli uburyo yakoze ubugorozi. Yari atuye mu misozi ya Alpine, niho umuryango we wari uri, kandi ngo wari umuryango mu by'ukuri bigaragara yuko ari umuryango utifashije cyane, ariko nabwo wari ufite ubutunzi buhishwe mu mutima wawo, wari utunze Yesu Kristo. Kandi ngo ababyeyi ba Zwingli bitaga cyane ku gushaka uburyo umwana wabo nawe yazamenya Imana kandi akagira icyo ayikorera. Ngira ngo iyo ni nayo nshingano ikomeye cyane buri mubyeyi wese, buri muryango wose ukwiriye guharanira. Nubwo bwose umwanzi Satani atuma abantu icyo kintu batacyitaho, bagashaka wenda se ibindi bintu bikomeye cyane bashakira abana babo, ariko batabanje kubashakira icyangombwa cya mbere umuntu wese akwiriye kuba afite, cyo gutunga Yesu Kristo mu mutima. Ariko turabona isomo rikomeye ry'umubyeyi wa Zwingli, uburyo ngo yakoreshaga ibishoboka byose kugira ngo umwana we azabe ingirakamaro mu murimo w'Imana. Kandi nk'uko yabisabaga Imana, byaje gusoza koko Zwingli abaye uw'ingenzi mu gukorera Imana ndetse no gufasha mu murimo wayo. Rero Zwingli twabonye uburyo yakoze ubugorozi aho bita Yensendel ndetse naho bita Izurice, ku buryo yaje guhangana n'ibihe bikomeye cyane ko ubutumwa yigishaga bwari bumeze nk'ubutumwa Martin Luther yigishaga,
nubwo bwose twanabonye ko abo bantu ngo nta nama bari begeze bahurira, ariko kubera ko umwuka uyobora ari umwe, byasoje abo bantu bose babwiriza ubutumwa bumwe, kandi n'akaga kageze kuri abo bantu twabonye ko ari akaga kajya kumera kameze kimwe, ariko Imana byagaragaye ko yabahagazeho irabarinda. Rero muri kano kanya tugiye kwigana icyigisho cya 10 gifite umutwe uvuga ngo iterambere ry'ubugorozi mu Budage. Iterambere ry'ubugorozi mu Budage nicyo cyigisho tugiye kwiga cya 10 gifite umutwe uvuga ngo iterambere ry'ubugorozi mu Budage. Kubera iki se babyise iterambere ry'ubugorozi mu Budage? Ni ukubera yuko ubu bugorozi bwagize igihe bwatangiriye, bugira n'igihe butangira kugenda butera imbere, kugeza igihe bwageze aho bwisumbuye cyane, ariko bwari bufite igihe bwatangiriye. Igihe ubugorozi bwatangiriye mu Budage twese twakirebyeho igihe twigaga icyigisho cya 7 cyavugaga ngo Martin Luther yitandukanya na Roma. Martin Luther niwe watangije ubugorozi mu Budage. Icyo gihe yari ari i Roma, igihe yari umupadiri, yari yarize amashuri menshi cyane, ndetse yarihaye Imana, yumvaga iryo dini by'ukuri ari idini ry'ukuri, ariko uko yaje kubona ijambo ry'Imana nk'uko twabibonye riri ahantu ritasomwaga, maze akarisoma agatangira gusobanukirwa n'amakosa ya Roma, Martin Luther yafashe icyemezo cyo kwitandukanya na Roma, kandi biza gusoza aho bita i Wittenberg. Afashe amahame 95 agaragaza amakosa 95 itorero Kiliziya Gatolika ry'i Roma ryigishaga atandukanye n'inyigisho y'ijambo ry'Imana, maze ayamanika ku rugi. Amaze kuyamanika, uhereye icyo gihe yemeza gutandukana n'itorero ryigisha ibinyoma iryo Bibiliya yatweretse mu byashice cya 17 rigereranywa na maraya ukomeye, nyina w'abamaraya bose, kandi ngo nyina y'ibizira byose bikorerwa mu isi. Martin Luther afata icyemezo cyo gutandukana n'itorero Kiliziya Gatolika ry'i Roma kubera ibinyoma byaryo yari yamaze kubona. Bimwe muri ibyo binyoma harimo gutanga indulgensiya, aribyo bita kugura imbabazi z'ibyaha, ndetse n'ibindi bintu byinshi cyane byari biriho byasengwaga, byakoreshwaga mu itorero Kiliziya Gatolika ry'i Roma, bitari bihuje n'ijambo ry'Imana. Martin Luther yahuye no kurwanwa gukomeye, ariko yakomeje kujya mbere, akomeza guhagararira ubugorozi atitaye ku ngaruka n'imwe byashoboraga kumugiraho, kugeza ubwo yaje kujyanwa imbere y'inama nkuru y'abategetsi nk'uko twabibonye. Ariko twagiye tubona amagambo y'ubutwari uyu muntu w'Imana yagiye avuga, bitewe n'uko yari afite imbaraga ya Mwuka Wera, cyane yuko ngo twabonye ko ngo yari umuntu ibanga ry'imbaraga ze kwari ugusenga. Martin Luther ngo yari umunyamasengesho. Twabonye uburyo ngo mu gihe icyo akaga kari kamwugarije, ngo ataburaga gufata amasaha 3 kandi mu gihe cyiza cyane, ari kumwe n'Imana ye mu cyumba cy'amasengesho yiherereye. Uburyo bw'iyo yasengaga ngo yabaga ameze nk'umuntu uri gutura Imana amaganya ye, ameze nk'umuntu uri kwitonganya, kugeza ubwo abantu ngo bumvaga amajwi ye ari kuvuga, ari gutakira Imana. Imana rero yumvise gusenga kwe, imuha guhagarara muri icyo gihe cyashishanaga cyane, kugeza ubwo yahagaze ashikamye. Maze noneho mu Budage ubugorozi burushaho gutera imbere cyane. Ndajya mabwire yuko Martin Luther igihe yabwirizaga mu Budage, maze igihe kikagera bakamuhamagara mu nama y'abategetsi kugira ngo acirwe urubanza. Twabonye yuko mu by'ukuri igihe yamagarwaga byageze ku rwego rw'uko Martin Luther yenda kwicwa, ariko noneho igihe yendaga kwicwa, Imana ikoresha umuntu bita Frederico Wisagiso, maze Frederico Wisagiso ahisha Martin Luther mu buryo bwabaye nk'ubutunguranye, mu gihe bari bagiye kugira gute, bari bagiye kumwica. Frederico Wisagiso yahishe Martin Luther mu gihe bari bafashe umugambi wo kumwica. Igihe yamuhishaga, reka mbasomere ayo magambo, turebe ayo magambo kugira ngo tuyasome. Reka turebe ayo magambo mbereke ikintu Imana yakoze.
Martin Luther yahagaze nk'umugorozi akomeye cyane kandi avuga amagambo y'ubutwari, maze igihe kiragera bamuhamagara mu nama, bamaze kumuhamagara arisobanura, ariko kubera yuko babonaga nta kintu bamuburanya ngo bamutsinde, bakoresha ikintu kimeze nko kumutera ubwoba, ndetse bagira n'aho bashaka gufata imyanzuro yo kwitana ubugingo bwe. Imana ikoresha ikintu gikomeye cyane, iramurokora ikoresheje umuntu bita Frederico Wisagiso. Byagenze gute rero? Ku ipaji 122 mu gitabo cy'intambara ikomeye banditse amagambo kuri paragrafu ya nyuma ngo, ariko mu isaha y'akaga Imana yari yarateganyirije umugaragu wayo icyanzu. Ijisho ritagoyeka ryari ryakurikiye amagenzi yose ya Luteri, kandi umutima we wa Nyirimpuhwe wari witeguye kumutabara. Byagaragara ko nta kindi cyajyaga gushimisha Roma uretse urupfu rwe. Luteri yajyaga gukira imikaka y'intare binyuze gusa mu guhishwa. Imana yahaye ubwenge Frederico Wisagiso kugira ngo ategure umugambi wo kurinda Luteri. Abifashijwemo n'inshuti ze nyakuri, umugambi wa Frederico washyizwe mu bikorwa, maze Luteri ahishwa abanzi be n'inshuti ze. Mu rugendo rwe agaruka imuhira, yaje gufatwa, atandukanywa n'abo bari kumwe, maze bamwihutisha bwangu, bamunyuza mu mashyamba, bamujyana mu nzu ikomeye nziza cyane y'Wartburg. Aho hari ahantu hitaruye, hari igihome cyubatswe mu misozi. Uko gufatwa no guhishwa byakozwe mu buryo bw'amayobera, ku buryo na Frederico ubwe yamaze igihe kirekire ataramenya aho yajyawe. Uko kutabimenya kwari gufite umugambi mu gihe cyose Frederico atarasobanukiwe n'aho Luteri aherereye. Ntiyashoboraga kugira icyo ahishurira abandi. We ubwe yanyuzwe n'uko Luteri ari amahoro, kandi kumenya ibyo byaramunejeje. N'inshaka impegarukiye aha ngaha, igihe Martin Luther Roma yari imaze gufata icyemezo cyo kumwica, kuko yari imaze kubona yuko nta kintu yamurega ngo kimuhame, ariko bakagira ubugambanyi no gushaka kumukuraho, Imana yakoresha umuntu wita Frederico Wisagiso, maze aramuhisha. Ariko ahantu yari yamushyize ngo igihe Martin Luther yahavaga, yaje gufatwa none hajyanwa ahandi, na Frederico nawe atamenye. Imana yemeye ko na Frederico atamenya aho Martin Luther ari, kugira ngo ahari ataza no gucikwa, akaba yavuga ijambo abanzi ba Martin Luther bakaba bamenya ahari bakajya kumufata. Ariko Frederico icyo yari afite gusa ni amakuru y'uko Martin Luther ariho, ariko nawe atanamenya n'ahantu yarangira abantu ngo Martin Luther ari hano. Imana igomeza kurindira Martin Luther aho bita Wartburg, maze Martin Luther ahamara igihe kirekire. Ariko nagira mbabwire yuko igihe Martin Luther yarari aho ngaho bita Wartburg, niho ubugorozi ngo bwagiye bwatera imbere mu Budage mu buryo budasanzwe. Niyo mpamvu iyo turebye muri kino cyisho tugiye kwiga kivuga ngo iterambere ry'ubugorozi mu Budage, byonyine uyu mutwe w'amagambo ufite icyo uhishura. Iterambere ry'ubugorozi mu Budage ryabayeho igihe Martin Luther yari amaze kujyanwa ahantu hatari hazwi. Igihe uwo mugorozi wari ufite imbaraga rero azamura ubugorozi mu Budage, yari amaze kujya ahantu hameze nko mu bwihisho, ijwi rye ritacyumvikana. Nibwo mu Budage hagiye haba ubugorozi, nibwo abantu bari barumvise ubugorozi bwa Martin Luther bagiye noneho bagira imbaraga, bose bahagurukira icyarimwe. Baravuze ku paragrafe page 134 paragrafe ya 2 muri kino cyisho cya 10 tugiye kwiga. Baravuze ngo inkuru zivuga ko Luther ari amahoro nubwo yari imfungwa, zatumye ubwoba abantu bari bafite butuza, ariko nanone bituma abantu barushaho kumugirira urukumbuzi. Inyandiko ze zarushijeho gusomwa kuruta mbere. Abantu benshi barushaho kwiyongera bajya mu ruhande rw'uwo mugabo w'intwari wari warishingikirije ku ijambo ry'Imana mu kaga gakomeye gatyo. Ubugorozi bwahoraga burushaho kugira imbaraga. Imbuto Luther yari yarabibye yameraga ahantu henshi. Kutaboneka kwe byakoze umurimo utarabashije gukorwa igihe yabonekaga ahibereye. Igihe umuyobozi wabo ukomeye yabakurwagamo, abandi bakozi bumvise bafite inshingano nshya, bafite kwizera gushya n'umuhati, barushijeho kujya mbere kugira ngo bakore n'imbaraga zabo zose ngo umurimo watangiye neza udakomwa mu nkokora. Iki kintu kimeze nk'ikintu Yesu Kristo yigeze abwira abigishwa muri Yohana 13 ku murongo waho wa 7, aravuga ngo icyaba cyiza ngewe nuko ngenda, kuko nintagenda umufasha ntazaza.
nyamara mwuka wera naza azabayobora mu kuri kose, naza azatsinda ab'isi, kandi mwuka wera naza, uwo mwuka wera naza muzahabwa imbaraga yo kumpamya uhereye hano i Yerusalemu, i Yudaya, i Samariya ndetse no kugera ku mpera z'isi zose. Ndagira mubwire ko Yesu Kristo igihe yari akiri hano ku isi, ntabwo abigishwa bigeze bakora umurimo umeze nk'uwo bakoze igihe yari amaze kuva hano ku isi. Yesu Kristo igihe yari akiri hano ku isi, abigishwa bari bameze nk'abantu bakiri mu iroro ry'ibitotsi, ariko igihe yari amaze kuva hano ku isi, amaze gupfa akazuka akajyanwa mu ijuru, ndagira mbabwire ko abantu bose bari baramwakiriye nibwo bagiye barabagirana mu buryo budasanzwe. Muribuka nk'umuntu bita Yosefu, reka mbasomere muri Yohana 19 ku murongo wa 38. Yohana 19 ku murongo wa 38 hari amagambo avuga ngo, hanyuma y'ibyo haza Yosefu wo muri Arimataya, nawe yari umwigishwa wa Yesu ariko rwihishwa. Nawe yari umwigishwa wa Yesu ariko rwihishwa, kuko yatinyaga Abayuda. Wajya kwa Pilato amwaka intumbi ya Yesu ngo ayikureho. Pilato aramwemerera, araza akuraho intumbi ya Yesu. Na Nikodemo wa wundi wigeze kumusanga nijoro cya gihe, araza azanye ishangi ivanze n'umusaga, kuremera kwayo kwari nk'ibiro 50. Aba bantu bose bari abantu bari baremeye Yesu Kristo, ariko bamwemera mu buryo bumeze nk'ibanga, bamwemera mu buryo bumeze nk'ubuhishe. Bari bakigira ubwoba babugirira Abayuda, ariko igihe Yesu Kristo yari amaze gukurwaho, igihe yari amaze kuva ku isi, nibwo abantu bose bari baramwemeye. Imbaraga y'iseka ikorana nabo ya mwuka wera, barahagarara bajya bamuhamya mu buryo buteye ubwoba. Iki kintu rero ni nacyo kintu cyabaye kuri Martin Luther. Martin Luther igihe yari amaze kujyanwa ahantu hihishe, nibwo ubutumwa bwe bwagiye ngo bwagira imbaraga, maze noneho mu Budage guhamera nka sandara y'ubugorozi. Umurimo wakorwaga n'umugabo umwe gusa, none ukorwa n'abantu benshi cyane. Ibi byabaye nk'ibintu byabaye ku munsi wa Pentekote. Yesu Kristo igihe yari amaze kuva kuri iyi si, nibwo byagaragaye ko umurimo yari yarakoze wageze ku ntego, maze noneho ubutumwa bwe bubwirizwa n'abantu benshi cyane bari barabwemeye. Ndagira mbabwire yuko uyu murimo mu isozwa ryawo niko nabwo mu bindi bizagenda. Ubu ngubu mushobora kubona abantu benshi cyane bameze nk'aho ibintu by'Imana batanabishamadukiye, ariko Imana irimo irategura abantu bazahaguruka mu buryo buzatungurana cyane. Abantu bazaba bafite imbaraga, abantu tutazi uburyo bazaza. Ntabwo tuzi uburyo bazaza muri ino saa ya nyuma saa 11, ariko abo bantu bari ahantu hagiye hatandukanye, ndetse no mu matoro ya Babuloni, ngo Imana ifite yabo bantu. Ntabwo ari mu Badivantiste umunsi wa karindwi gusa, uretse ko mu Badivantiste barimo hari abantu bamaranye igihe kirekire na Bibiliya, biturije, bisomera ijambo ry'Imana, batajya banafata n'igihe ngo bigishe mu buryo bw'ibigaragara. Ariko abo bantu bakaba baramize Yesu, abo bantu bakaba bamutunze, baranze icyamumereho yabo, bafite uburyo babayeho, bafite uburyo bakunda Imana, bafite uburyo bayikorera mu ibanga, bafite uburyo babana na Yesu mu buryo nta muntu wapfa kubimenya, nubwo badakunda kwigisha. Ariko abo bantu mu gihe runaka Imana izabakoresha umurimo, bahaguruke batungure isi. Kandi abo bantu ntabwo bari mu itorero gusa, ahubwo no muri Babuloni tubwirwa yuko hari mu bwoko bw'Imana. Rero abo bantu igihe bazaba baje mu murimo uheruka, uzakoranwa imbaraga nk'umurimo wabaye mu gihe cya Pentekote Yesu Kristo amaze kuva ku isi. Muri icyo gihe cya Martin Luther igihe yari ahishe, mu Budage habayeho iterambere riteye ubwoba ry'ubugorozi. Iri terambere ry'ubugorozi ryabaye mu Budage rishushanya ubugorozi bugomba kubaho mu gihe cyacu, bugomba kubaho mu mitima yacu. Ubugorozi bugomba kubaho mu mitima yacu, ndetse bukaba no mu itorero ry'Imana. Mbere y'uko tugira ahandi hantu hose tubujyana, ubu bugorozi bushushanya ubugorozi bugomba kuba mu mitima yacu.
ndetse no mu itorero ry'Imana muri rusange, mbere y'uko tugira ahandi hose tujya kuvuga ubutumwa. Kandi ubu bugorozi bushushanya ikintu cyabaye n'ubundi ubugorozi bumaze kuzamuka mu Budage, aricyo kita ibyiganano, nk'uko tugiye kubisoma. Bishushanya n'ubundi ibyiganano bigomba kuza byivanga n'ubugorozi nyakuri Imana yifuza ko bugaragara mu itorero ry'Imana muri kino gihe. Reka maze mbabwire ubugorozi Imana yasezeranye bugomba kubaho mbere y'uko Yesu Kristo ava ku ntebe y'imbabazi. Ku ipaji ya 332 mu gitabo cy'intambara ikomeye banditse amagambo baravuga ngo nubwo kwizera n'ubutungane byagabanutse hirya no hino, muri ayo matorero harimo abayoboke nyakuri ba Kristo. Mbere y'uko urubanza ruheruka rw'Imana rucirwa isi, mu bwoko bw'Imana hazabamo ububyutse bwo kubaha Imana bw'umwimerere kutigeze kuba uhereye mu bihe by'intumwa. Mwuka n'imbaraga zayo bizasukwa ku bana bayo. Icyo gihe abantu benshi bazasohoka muri ayo matorero, aho urukundo rw'iby'isi rwasimbuye gukunda Imana n'ijambo ryayo. Abantu benshi bo mu babwirizabutumwa n'abizera bazemerana ibyishimo uko kuri gukomeye Imana yatumye kwamamaza muri iki gihe, kugira ngo gutegurire abantu kugaruka k'Umwami. Reka mbabwire, mbere y'uko isi icirwa urubanza ruheruka, mbere y'uko Yesu Kristo avuka ku ntebe y'imbabazi, ijambo ry'Imana, ino paragrafe ya nyuma ku ipaji ya 333 mu gitabo cy'intambara ikomeye, baravuze ngo mu bwoko bw'Imana hagomba kubamo ububyutse bw'umwimerere, ububyutse butari pirate, ububyutse budafitemo akabazo na gato, ububyutse bwo kubaha Imana kuzuye, kandi ngo ni ububyutse butigeze buba uhere no mu gihe cy'intumwa. Kandi agiye mbabwire yuko ubu bubyutse igihe buzaba buziye, nibwo muzahita kumubona imiriro y'akarengane ikongejwe. Twigeze tubona ikibazo umuhanuzi yabajije, hari ikibazo gikomeye cyane twigeze tubona mu cyigisho cya kabiri. Icyiciro cya kabiri hari amagambo twabonye ku ipaji ya 38 paragrafe yaho ya nyuma, icyiciro kivuga ngo itotezo ryayo mu binyejana bya mbere. Barabajije baravuga ngo hari ikindi kibazo amatorero yo muri iki gihe cyacu agomba kwitaho. Nubwo bwose abantu batajya bakitaho, ariko iki kibazo turakibazwa ngo tukiteho. Intumwa Pawulo yaravuze iti abashaka kujya bubaha Imana bose bari muri Kristo Yesu bazarenganywa. Biratangaje kubona muri iyi minsi hari abantu bafashe icyemezo cy'uko bazubaha Imana, maze bakaba bagirwaho n'akarengane, bakamera nk'abagushije ishyano bakitotomba. Kandi abashaka kujya bubaha Imana bose bari muri Kristo Yesu, ijambo ry'Imana ryaratanze itegeko y'uko bagomba kurenganywa. Ndagira mbabwire yuko niba umuntu nta n'akarengane kamugeraho mu buryo bumwe cyangwa se ubundi, ni n'ikimenyetso cy'uko atubaha Imana neza nk'uko bikwiriye. Kuko nta muntu wubaha Imana neza nk'uko bikwiriye uzabura akarengane mu buryo bumwe cyangwa ubundi. Kandi ako karengane ntabwo akwiriye kumera nk'ugushije ishyano. Reka masomera amagambo ari mu rwa mbere rwa Petero cya 4 umurongo wa 12, rwa mbere rwa Petero cya 4 umurongo wa 12. Mbere y'uko nkomeza aya magambo, reka mbanze mbasomera aya magambo. Imana irashaka kudushyira ku murongo, aho ibintu bimeze nk'imikino n'imiteto bishyira muri twebwe, tukumva icyo gukurikira Yesu bisobanuye n'ubukristo icyo busobanuye. Kandi ibintu byose Imana yavuze tukabiviva tukabibamo, ibyo bintu tukumva ko nta kindi gisekuru biteganyirijwe uretse twebwe, ahubwo tugasaba Imana kubyakira. Rwa mbere rwa Petero cya 4 ku murongo wa 12 aravuga ngo bakundwa mwe gutangazwa n'ikome ryo kubagerageza riri hagati yanyu, ngo mumere nk'abagushije ishyano, ahubwo munezerwe nuko mufatanyije imibabaro ya Kristo, kugira ngo muzanezezwe mwishima bihebuje ubwo ubwiza bwe buzahishurwa. Ubwo mutukwa babahora izina rya Kristo, murahirwa kuko umwuka w'ubwiza aba ari kuri mwe, ari mwe mwuka w'Imana. Ntihakagire umuntu wo muri mwe ubabazwa bamuhora kwitwa cyangwa kwiba cyangwa gukora inabi yindi cyangwa kuba kazitereyemo. Ariko umuntu nababazwa azira kuba umukristo ntagakorwe n'isoni, ahubwo ahimbaza Imana kubw'iryo zina. Ndagira mbabwire yuko iki kintu Pawulo yaravuze ngo hari ikindi umuja w'Imana Kristo, hari ikindi kibazo amatorero yo muri iki gihe cyacu agomba kwitaho. Kuki iki kibazo amatorero yo muri iki gihe cyacu atajya cyitaho?
kuki abantu barenganyijwe mu buryo bumwe cyangwa ubundi ubona bameze nk'abagushije ishyano? Intumwa Pawulo yaravuze ati abashaka kujya bubaha Imana bose bari muri Kristo Yesu bazarenganywa. None se kuki kurenganya ubwoko bw'Imana bisa n'ibyacogoye cyane? Impamvu imwe rukumbi bitera ni uko itorero ryataye ukwera kwaryo rigakurikiza iby'ab'isi bakora, ku buryo nta gituma barirwanya. Reka mbabwire, ngaho nihabeho kubaha Imana nk'uko kwabayeho mu bihe bya mbere. Uretse yuko, reka mbabwire, mwebwe nimumere nk'ababiteze amaso mureba akarengane kagiye kuvuka bitewe n'abantu Imana igiye guhagurutsa bagomba kuyubaha badakebakeba. Ndagira mbabwire ngo akarengane katigeze kabaho ahantu wakoreraga uzakabona uburyo abantu bazakwanga kubera kubaha Imana, kubera yuko Imana igomba kugutegurira ubuzima buzabangamira isi kandi nawe bikakubangamira. Kuko niba uri umuturage w'ijuru witeguye kuzamuka ikirere vuba bidatinze nk'uko ibimenyetso bitwereka, Imana irifuza kugutereka mu buzima, mu mibereho izabangamira iyi si yanze Imana, kandi nawe iyi si izahita ikubangamira. Niyo mpamvu nkubwira ngo niba ibintu byose ubamo, niba akazi ukora ujye ubona ntaho ubangamira, reka nkubwire, nta nubwo Imana yaduhamagariye kubangamira abantu, ariko bitewe n'ubuzima Imana n'imibereho Imana idusaba, cyangwa bikunde ugomba kubona ubabangamira kandi nabo ukabona bakubangamira. Kandi ibi bintu ntabwo ari byo uri kubivuga, dore n'ijambo ry'Imana ryabivuze. None se kuki kurenganya ubwoko bw'Imana bisa n'ibyacogoye cyane? Impamvu imwe rukumbi bitera ni uko itorero ryataye ukwera kwaryo rigakurikiza iby'ab'isi bakora, ku buryo nta gituma barirwanya. Njya nkunda kubwira abantu ngo wowe mu bintu ukora cyangwa se ibyubamo uzibaza impamvu nta gihe ujya ubona utsimbana n'abantu, uzibaza impamvu nta gihe ujya ubona mu by'ukuri musobanya, uzibaze si mbese ni uko twese twahindutse ibintu byose tuba tuvuga biba biri mu murongo w'Imana, cyangwa ni uko njyewe namaze kugwa mu mutima maze ibintu byose bambwira sinumva uburiganya bwa Satani burimo, nkaba mbayoboka nyamara mbayoboka mu bujiji. Kamabwire, ntabwo isi yihannye, ahubwo nitwe tugenda tujya hasi cyane. Imana nituzamura muzareba uburyo akarengane kazavuka. Ntabwo iyobokamana ryo muri iki gihe cyacu rirangwa n'imico itunganye yarangaga kwizera kwa gikristo kwabo mu gihe cya Kristo n'abo mu gihe cy'intumwa ze. Impamvu imwe rukumbi ituma muri iki gihe ubukristo busa n'ubufatanije n'isi ni uko abakristo badohotse bagashyigikira icyaha, nuko kandi bakabije kutita ku kuri gukomeye ko mu ijambo ry'Imana. Ni ukubera ko gukiranuka kuzima kugaragara mu itorero ari guke cyane. Nihaba hivugurura mu kwizera n'imbaraga byarangaga itorero rya mbere, nihaba hirivugurura ryarangaga itorero rya mbere, muzirebera uko umutima wo kurenganya uzongera ukabaho, kandi imiriro yo kurenganya izongera gukongezwa. Impamvu imwe rukumbi ituma muri iki gihe ubukristo busa n'ubufatanyije n'isi ni uko abakristo badohotse bagashyigikira icyaha, nuko kandi bakabije ku kutita ku kuri gukomeye ko mu ijambo ry'Imana. Ni ukubera ko gukiranuka kuzima kugaragara mu itorero ari guke cyane. Nihaba hivugurura mu kwizera n'imbaraga byarangaga itorero rya mbere, muzirebera ko umutima wo kurenganya uzongera ukabaho, kandi imirimo yo kurenganya ikongera igakongezwa. Nababwiraga yuko Imana igiye gutegura abantu muri iyi minsi, igiye gutegura abantu bazumvira Imana ku kintu cyose yavuze, igiye gutegura abantu bazaba bahagaze neza mu by'imirire, igiye gutegura abantu bazaba bahagaze neza mu by'imyambarire, igiye gutegura abantu bazaba bahagaze neza mu by'imisokoreze, mu by'imibereho yose. Ikintu cyose Imana yavuze, abo bantu bazaba bafite ivugurura n'ubugorozi muri bo ngo ritigeze ribaho uhereye no mu gihe cy'intumwa. Reka mbabwire, nababwiye ngo abo bantu bazaba babangamiye isi, kandi isi nayo izaba ibabangamiye. Niyo mpamvu ijambo ry'Imana rivuga ngo n'isi ntabwo bari bakwiriye ko bayibamo. Niyo mpamvu ijambo ry'Imana ritubwira neza ko impamvu umuriro wo kurenganya usa nkaho wacogoye, ikibazo si uko isi yihanye, ikibazo ni uko isi yatwihanije.
nituva ku murongo wo kwihanishwa n'isi kwatubayeho tugahagarara mu murongo wo gushaka kwihanisha, uko byagenda kose tuzongera tubone uburakari bwayo uburyo izatwivuna. Nshuti bavandimwe, nababwiye ngo niba no mu gihe cy'intumwa akarengane karazamukaga bitewe n'ivugurura bari bafite, ijambo ry'Imana rikatubwiye ngo hari ivugurura Imana ishaka kutuzanamo rirenze iby'icyo gihe cy'intumwa. Icyo kintu mugitekerezaho iki? Rero nababwiraga ikintu cyabaye mu Budage igihe Martin Luther yari ameze nk'uri ahantu hihishe. Icyo gihe hahise ko habaye ikintu cyitwa ubugorozi budasanzwe. Iterambere ry'ubugorozi mu Budage ryabaye gikwira, maze ubugorozi bumaze gukwira, nababwiye ko ubwo bugorozi bushushanya ubugorozi bugomba kuza mu mitima yacu ndetse no mu itorero ry'Imana mbere y'uko Yesu Kristo agaruka. Ariko mu itorero ry'Imana ntabwo itorero ari itorero ryose ubwo bugorozi n'ububyutse bizageramo, kuko mu gitabo cyo mu byaduka byo mu isi imperuka baravuze ngo ntihakagira umuntu utekereza yuko azigera abona itorero ryose ryinjiye mu bubyutse, ngo niba hari umuntu ubitegereje icyo gihe ntikizabaho. Ahubwo Imana izajya igira abantu ihagurutsa mu mitima yabo ububyutse n'ivugurura, ariko ntabwo ibyo bintu bizaba ku itorero ryose. Ariko mu itorero ry'Imana hari abantu Imana igomba gukorera muri uwo murimo, bakagira ububyutse n'ivugurura bw'umwimerere butigeze bubaho uhereye no mu gihe cy'intumwa. Ubu bugorozi tugiye kubona hano bwabaye mu Budage bushushanya ubugorozi bugiye kubaho muri iyi minsi, ndetse bwatangiye kubaho iki gihe duhagazemo. Kandi ingorane ubugorozi bwagize bishushanya ingorane ubugorozi mu gihe cyacu nabwo bugiye gusakirana nazo. Byagenze gute? Igihe Martin Luther buno bugorozi bwari bumaze kuzamuka, reka nze mbabwire ikintu cyabaye. Haye ko hazamuka abandi bantu ngo biyitiriye ko nabo Imana yabashyizemo ngo umutima wo kuza kunganira ngo umurimo Martin Luther ngo yari yaratangiye, ngo maze ngo Imana ikaba yabashyize mu iryo shyaka. Ariko abo bantu bari bazanye ubugorozi bw'ikiganano kugira ngo Satani arebe ko yazimya ubugorozi nyakuri. Icyo kintu gifite isomo rikomeye cyane kandi bidaza kubabwira muri iyi minsi gikwiriye kutwigisha. Byagenze gute? Paragrafi ya 3 ku ipaji 134 baravuze ngo ariko Satani ntiyari yicaye ubusa, yagerageje gukora ibyo yari yarakoze mu gihe cy'ubugorozi bwose bwagiye bubaho. Yagiye abeshya kandi akarimbura abantu akoresheje umurimo w'ubugorozi bw'ibyiganano mu mwanya w'umurimo nyakuri. Nk'uko mu kinyejana cya mbere cy'itorero rya Gikristo habayeho ba Kristo b'ibinyoma, niko no mu kinyejana cya 16 hahagurutse abahanuzi b'ibinyoma. Reka njye mbabwire ikintu. Ubu tugeze mu gihe tugomba kugira amaso y'umwuga, tukavumbura intumwa ya Satani, tukavumbura n'intumwa y'Imana. Ndagira mbabwire ko kimwe mu kintu Imana yashimiye itorero rya Efeso, itorero rya mbere, ni ikintu cyitwa ngo kuvumbura biyitaga intumwa nyamara atari bo, ahubwo ari abakozi ba Satani. Reka basomere icyo kintu kandi natwe kigomba kutubaho. Tugomba kuba twiteze kuba turi mu mwanya wo kukivumbura, tukavumbura intumwa za Satani ziyita intumwa z'Imana, kubera yuko iki kintu cyitwa ibyiganano ni ikintu buri gihe Satani ahora akoresha iyo abona Imana igiye kwizanira ububyutse budasanzwe mu bwoko bw'Imana ndetse n'ubugorozi. Igihe cyose ahita akateza ikintu cy'ikiganano kikajijisha abantu b'Imana ndetse kigaherana abantu benshi. Mu itorero rya Efeso nicyo kintu ryashimwe. Wibaza ko Kristo aricyo kintu yarishimye mu buryo bukomeye, nubwo afite n'ibindi yarishimye. Ariko iyo turebye ku murongo wa 2 hari amagambo avuga ngo nzi imirimo yawe, itorero rya Efeso, nzi imirimo yawe n'umuhati wawe no kwihangana kwawe, kandi nzi yuko utabasha kwihanganira abanyangeso mbi. Ntabwo twebwe irishimwe itorero ry'Abadiventisiti umunsi wa 7 ubu turimo rya nyuma, Laodikiya ntabwo irishimwe yarihabwa. Niyo mpamvu itarihawe, ahubwo yahawe umugayo, kuko abanyangeso mbi turabihanganira cyane. Muzarebe namwe muri iyi minsi aho ushobora kujya kubona ukabona ku ruhimbi hari abantu basize iminwa n'inzara,
basokoje, baboshe imisatsi, bayishyizemo amabara, kandi ibyo bintu byose mu mwuka w'ubuhanuzi, umwuka w'ubuhanuzi ubiciraho iteka. Nigeze nsoma amagambo mu gitabo cy'ibana by'itorero umuzingo wa mbere ku ipaji y'ijana 125, baravuze ngo ndetse ngo uriya muntu wasize iminwa cyangwa se inzara ngo ntago akwiriye no guhagarara ku ruhimbi rwera rw'Imana. Ariko turajya kubona tukabona amakorari, tukabona amakorari y'ibirangirire, ibitaramo byabaye, ukajya kubona ukabona abantu bose bari ku ruhimbi rwera rw'Imana ngo bari gukorera Imana umurimo, kandi bafite ibizira bigaragarira amaso. Rero ntabwo iri shimwe ry'itoro rya Efeso dushobora kurihabwa mu gihe cyose kibi kikingira ahera h'Imana abantu bakanuye amaso. Baravuze ngo nzi yuko utabasha kwihanganira abanyangeso mbi, nuko wagenzuye abiyita intumwa kandi atari zo, aho ukabona ko ari abanyabinyoma. Iri torero ryari rishoboye kugenzura abantu bijijisha, kandi kugira ngo mubyumve neza, urwa kabiri rwa Petero, ndabasomera amasomo abiri gusa. Urwa kabiri rwa Petero, turareba muri Petero ndetse turebe no muri Yohana. Urwa kabiri rwa Petero cyaho cya kabiri, hari amagambo Petero yavuze ngo ariko nk'uko hariho abahanuzi b'ibinyoma badutse mu bwoko bw'Abisiraheli, niko no muri mwe hazabaho abigisha b'ibinyoma bazazana rwihereranywa inyigisho zirema ibice, zitera kurimbuka, ndetse bazihakana na shebuja wabacunguye, bizanire kurimbuka gutebutse. Ingeso zabo z'isoni nke benshi bazazikurikiza, batukisha inzira y'ukuri, kandi irari ryabo rizabatera gushaka indamu kuri mwe, bababwira amagambo y'amahimbano, ariko iteka bakiriweho uhereye kera ntirizatinda, no kurimbuka kwabo ntikuzahunikira. Ku murongo wa 17 hari amagambo akomeye cyane ngira ngo nyababwire. Baravuze ngo babasezeranira umudendezo, nyamara ubwabo ari imbata z'ibiboze, kuko icyanesheje umuntu kiba kimuhinduye n'imbata yacyo. Mbese abahanuzi b'ibinyoma baza rwihereranywa muri iyi minsi, natwe twaba tubabona mu itorero ry'Imana. Harimo abantu boroshya icyaha, harimo abantu boroshya ubutumwa bwiza bwa Kristo, uburyo bwavuzwe bakagerageza kubworoshya, maze bagatangira kuryoshya abizera b'itorero, maze bakabaryoshya mu gukora ibyaha no kwigendera uko babyumva, maze bakabasezeranira amahoro atariho n'umudendezo, kubera yuko ari imbata z'ibiboze, kuko ibyaha byamaze kubigarurira, maze nabo bagatangira gushyeshyashya abantu babikuriraho, kandi bari mu kaga ko kurimbuka. Mu rwa mbere rwa Yohana igice cyaho cya 4, ndagira amasubira andi magambo. Hari amagambo avuga ngo bakundwa, ntimwizere imyuka yose, ahubwo mugerageze imyuka ko yavuye ku Mana, kuko abahanuzi b'ibinyoma benshi badutse bakaza mu isi. Icyo ari cyo kibamenyesha umwuka w'Imana uwo ari wo. Umwuka wose uvuga yuko Kristo yaje afite umubiri niwo wavuye ku Mana, ariko umwuka wose utavuga yuko Kristo utyo ntiwavuye ku Mana, ahubwo ni umwuka wa Antikristo, uwo mwumvise ko azaza kandi none umaze kugera mu isi. Uyu mwuka wa Antikristo umaze kugera mu isi. Biratangaje no kubona mu itorero ry'Imana uyu mwuka wa Antikristo uyu nguyu uri kugaragaramo. Mushaka kumvira isomo rivuga ngo umwuka wose utazaza uvuga Yesu Kristo ko yaje mu mubiri, uwo mwuka wose ni umwuka wa Antikristo. Iri somo iyo rivuga iki kintu ribashaka kuvuga iki? Kuvuga ko Kristo yaje mu mubiri ukabihamya, ubu uri kuvuga yuko nk'uko yaje mu mubiri akanesha, nawe ushobora kunesha ukiri mu mubiri, ukiri hano kuri iyi si. Umuntu wese, mujya mwumva abantu benshi cyane batangira kugenda bavuga ko kunesha icyaha bidashoboka. Iyo umuntu avuga ibyo bintu wese aba afite umwuka wa Antikristo, aba avuga yuko Kristo ataje ari mu mubiri. Hari abantu benshi cyane muzumva bavuga bati impamvu Yesu Kristo yanesheje nuko yari afite ubumana 100%, akaba yari afite n'ubumuntu 100%. Ariko ndagira mbabwire ko Kristo mu kurwana urugamba hano kuri iyi si ntabwo yigeze akoresha ubumana, ahubwo nawe yazindukaga asenga nk'uko natwe icyo kintu tugomba kugikora. Yasabaga ubuntu bw'Imana buri munsi buhembura umutima we kugira ngo abashe kunesha icyaha. Rero umuntu wese uhamya neza ko uvuga ko Kristo ataje mu mubiri, maze agatangira kuvuga yuko yari afite indi mbaraga idasanzwe, uwo muntu wese, uwo mwuka wa Antikristo, uwo muntu wese ntashyigikira inyigisho yo kwezwa.
nigeze nigisha icyigisho umunsi umwe, umupasiteri arambwira ati icyo cyigisho numva yagiye abwira n'abantu benshi cyane baranabimbwira, icyigisho cyavugaga imibereho ya Enoki, uburyo tugomba kuyigira tukanesha icyaha tukiri kuri iyi si. Maze uwo mupasiteri aravuga ati ntabwo ibyo bintu bishoboka, kandi ni umupasiteri w'umudivansi munsi wa karindwi. Icyo kintu cyarantangaje cyane, kandi abantu benshi bafite iyo myumvire, batekereza ko ari wenda kunesha icyaha bizaba bageze mu ijuru, ariko kunesha icyaha bigomba kuba tukiri hano kuri iyi si. Imana ikizakora ni uguhindura umubiri, naho n'ubundi umuntu intekerezo tuzakura muri iyi si nizo tuzazamura mu ijuru, nta kindi kintu kizahindukaho. Nk'uko Enoki ngo ahagarariye abantu Kristo agiye gusanga bari hano kuri iyi si, bakazamuka abantu bazaba bari 144, ni abantu bazaba baba mu ijuru ariko bari kuri iyi si ariko bibereye mu ijuru. Ni abantu ibitekerezo byabo bizaba byibera mu ijuru, nubwo umubiri wabo uzaba ukiri hano kuri iyi si, ariko bo bazaba bari mu ijuru mu buryo bw'umwuka. Bazaba bagenda kuri iyi si bameze nk'aho batakiri kuri iyi si, bazaba basigaranye utuntu duke cyane bahuriyeho n'isi, ariko gutekereza kwabo kuzaba guhora mu ijuru. Niyo mpamvu mu Bakolosayi cya 6 ku murongo wa mbere kugeza mu 3 amagambo avuga ngo nuko niba mwarazuranywe na Kristo, mujye muhoza imitima yanyu kubiri hejuru mu ijuru, aho Kristo ari, atari kubiri ku isi. Kandi mu byashuwe cya gatatu, ibyashuwe cyaho cya 12 hari amagambo avuga ngo nuko rowe wajuruwe wishime nawe wasi wo gushyishyano, kuko Satani yabamanukiye afite umujinya mwinshi. Ariko amagambo atangirira avuga ngo nuko rero wajuruwe wishime namwe abari bamwe. Nuko rero wajuruwe namwe abari bamwe nimwishime, nawe wasiwe nawe wanyanje mu gushyishyano. Ijuru rikwiriye kwishima, ndetse n'abari bamo bakwiriye kwishima. Mbese iyo ijambo ry'Imana rivuze ijuru, ni ijuru nk'isanzure? Mbese ni ijuru nk'inyubako? Oya, ni ibiremwa byo mu ijuru, ariko hari n'abari bamo. Ni ibintu bibiri. Wajure wishime, ni ibiremwa byo mu ijuru, namwe abari bamo, abo ni abantu baba mu ijuru bari mu isi, ibitekerezo byabo byibera mu ijuru. Ni abantu bamaze gusorwaho n'isomo Pawulo yavuze ngo mujye muhoza ibitekerezo byanyu kubiri mu ijuru. Ni abantu bari gusingira imibereho ya Enoki. Ni abantu bagomba kuba baranesheje ikibi n'igisa nacyo. Ni abantu gusa bazaba basigaye mu isi, ariko intekerezo zabo zibera mu ijuru. Abo bantu nibo bantu bagaragara ku musozi Siyoni mu byashuwe cyaho cya 15. Hari amagambo agaragaza abantu Yohani yeretswe bari ku musozi Siyoni, ariko bakomeje kuvuga baravuga ngo abo ni abakurikira umwana w'intama aho ajya hose, ni abatarandujwe n'abagore, mu kanwa kabo ntigeze habonekamo ikinyoma, kuko ari abaziranenge. Ndagira ngo mbabwire ko iteka ryose Satani yabonye Imana igiye kuzamura ubugorozi, ahita akazamura ikigana. Muri kino gitabo batubwiye ngo yagiye abeshya kandi akarimbura abantu akoresheje umurimo w'ubugorozi bw'ubwiganano mu mwanya w'umurimo nyakuri. Nk'uko mu kinyejana cya mbere cy'itorero rya Kristo habayeho ba Kristo b'ibinyoma, ibyo nabasomeraga, niko no mu kinyejana cya 16 hagurutse abahanuzi b'ibinyoma. Iki kintu buri gihe Satani ahora agiteza. Mu itorero rya mbere yaragiteje, uretse ko hari abagabo bazi kwitegereza, batanoneraga icyaha na gato, kandi bashoboraga kuvumbura ikinyoma cyose aho kivuye. Ndetse no mu gihe cy'ubugorozi bw'abagorozi, mu gihe cy'ubugorozi mu gihe cya 16 biragaragara ko uyu murimo ugiye kubaho, n'ubundi Satani yateje ibyiganano. Mbese natwe iki kintu mu gihe Imana igiye kwizamukiriza ubugorozi mu bantu bamwe, natwe iki kintu cyaba kigomba kubaho. Ya magambo nabasomeraga baravuze mbere y'uko urubanza ruheruka rw'Imana rucirwa isi mu bwoko bw'Imana hazaba ububyutse bwo kubaha Imana
k'umwimerere kutigeze kubaho mu bihe by'intumwa. Dukomeje hepfo gato, umwanzi w'abantu ashaka gukoma uwo murimo mu nkokora, kandi mbere y'uko icyo gihe cyo kwamamaza uko kuri kigera azashishikarira kuwubuza kuba wakoresheje kwinjiza ibyiganano. Hagomba kubaho ibyiganano. Niyo mpamvu nababwiye ngo ubu bugorozi bushushanya ubugorozi bugiye kuba mu gihe cyacu, kandi ibi byiganano bishushanya ibyiganano bigomba kubonekaho mu gihe cyacu. Niyo mpamvu tugomba natwe kuba turi maso nk'itorero ry'intumwa, tukabasha kuvangura intumwa z'Imana n'intumwa za Satani. Aba bantu bo bazamutse gute? Paragrafu ya nyuma ku ipaji 34 baravuze ngo abantu bamwe bamaze gukorwa ku mutima no gukanguka kwabayeho mu by'iyobokamana, bibwiye ko uguhishurwa kudasanzwe kuvuye mu ijuru, maze bavuga ko Imana yabahaye inshingano yo gukomeza ubugorozi Luteri yari yaratangiranye imbaraga nke nk'uko babivugaga. Baravugaga bati Luteri rero yatangiranye imbaraga nkeya, twe tuje kubukomeza. Mu by'ukuri basengaga umurimo Luteri yari yarakoze, birengagije ihame rikomeye ryari urufatiro rw'ubugorozi, ryavugaga ko ijambo ry'Imana ryo muyobozi wihagije wo kwizera n'imikorere. Reka mbabwire, nihuse aba bagabo bazamutse bavuga ko baje kugorora ubugorozi bwa Martin Luther no kubuhereza imbaraga, ariko batakobwa neza umusingi w'ahantu ubugorozi bwa Martin Luther bwari bushingiye, ariho ijambo ry'Imana, kandi ijambo ry'Imana ryonyine. Maze batangira kuyoborwa n'ibyo biyumvamo n'amarangamutima yabo, baba batangiye gutakaza umurongo w'ubugorozi bwa Martin Luther, kandi baravugaga yuko ari bwo bashyigikiye. Paragrafu ya mbere ya kabiri ku ipaji 35 baravuze ngo abayobozi b'izo nyigisho bagiye i Wittenberg, maze ibyo bavugaga babibwira Melanchthon na bagenzi be. Melanchthon ni inshuti ya Luteri. Baravuze bati Imana yadutumye kwigisha abantu, twaganiriye n'Uhoraho, tuzi bizaba. Ikintu kiratangaje, abantu muri iyi minsi umuntu wese araza akakubwira ati naganiriye n'Imana, twaganiriye n'Uhoraho, tuzi bizaba. Mu magambo make turi intumwa n'abahanuzi, kandi turabimenyesha na Luteri. Kiratangaje. Abagorozi baratangaye kandi bagwa mu rujijo, bari bahuye n'ikintu batigeze bahura nacyo, maze bayoberwa icyo bakora. Melanchthon yaravuze ati aba bantu barimo imyuka idasanzwe, ariko se n'imyuka ki? Ku ruhande rumwe ni mutyo twe kuzimya mwuka w'Imana, ariko ku rundi ruhande twirinde kuyoborwa n'umwuka wa Satani. Mbega abantu b'Imana, twirinde kuzimya mwuka w'Imana, ariko nabwo reka tugerageze turebe niba uyu mwuka waravuye ku Mana. Bidatinze imbuto zikomotse kuri izo nyigisho nshya zaragaragaye. Abantu bayoboye ku kwirengagiza ijambo ry'Imana, cyangwa kubakarishyira ku ruhande burundu. Amashuri yabaye mu rujijo, abanyeshuri maze banza amabwiriza yose, bareka amasomo yabo, maze bava muri kaminuza. Ba bantu bibwiraga ko bashoboye kubyutsa no kuyobora umurimo w'ubugorozi, nta kindi bagezeho uretse kuwugeza aharindimuka. Paragrafe dukoresheje gato ku magambo bavuze ngo ntabwo kurwanya na papa cyangwa umwami w'abami byigeze bihungabanya cyane cyangwa ngo bimuce intege, nk'uko byamugendekeye icyo gihe. Mu bitwaga inshuti z'ubugorozi havutse abanzi babwo ruharwa. Ukuri kwari kwaramuzaniye ibyishimo byinshi wari Martin Luther, n'ihumure kwakoreshwaga mu guhembera umuvurungano no guteza urujijo mu itorero. Reka mbabwire, ibi bintu byarakomeje cyane kugeza ku rwego rw'uko noneho byageze ku rwego rw'uko aba bantu bazamukanye ubwaka, maze bateza umuvurungano no muri leta. Abantu bigomeka ku butegetsi bwa leta, barabwanga, babwanga uruhenu. Noneho ibi bintu byose, ikintu gitangaje, byasoje bishyizwe kuri Martin Luther. Paragrafu ya nyuma ku ipaji 35 baravuze ngo ubu noneho umujyi wa Wittenberg ubwawo wari ihuriro ry'ubugorozi mu buryo bwihuse, wajyaga mu maboko y'inyigisho z'ubwaka no gutumvira amategeko. Ntabwo inyigisho za Luther arizo zateje iyo mibereho ibabaje, ariko mu Budage hose
abanzi be barabimwitiriraga bakabimushinja. Rimwe na rimwe yabazanyaga agahinda ati mbese nibyo bishobora kuba iherezo ry'uyu murimo ukomeye w'ubugorozi. Ngo ni Martin Luther. Ikindi gihe ubwo yakiranaga n'Imana asenga, yongeye kumva amahoro atashye mu mutima we, yaravuze ati uyu murimo n'uwawe, uyu murimo si uwanjye ahubwo n'uwawe Mana. Ntuzigere wemerera kwanduzwa n'imyizerere y'imigenzo cyangwa ubuganga, ariko gutekereza ko akwiye kumara igihe kirekire yiturije mu gihe cy'akaga nk'aho byaramunaniye, yiyemeje gusubira i Wittenberg. Reka mbabwire, Martin Luther yari umuntu wiyeguriye ibintu by'Imana, yari igiharamagara. Martin Luther igihe yabonaga umurimo w'ubugorozi umaze kuzambwa, igihe yabonaga izo nyigisho z'ubwaka zimaze kumwitirirwa, igihe yabonaga igihugu cyose gicuza umuborogo, reka mbabwire, yafashe icyemezo ahita akava ahantu bari baramushyize i Wartburg, hamwe Frederico Wisagiso yari yaramujyanye amuhisha ubupapa, maze Martin Luther nubwo bwose aho hantu yari ahari ashyigikiwe n'umuyobozi waho ndetse ari mu burinzi bw'abo bantu baho ngaho, yafashe icyemezo aravuga ngo aho hantu aho kugira ngo izina ry'Imana rikomeze ritukwe, njye nemeye guhaguruka niba ari ugupfa nzapfe. Nimwumve amagambo yavuze. Yaravuze ngo mu ibaruwa yoherereje igikomangoma icyayoboraga aho ngaho yari yishe Frederico Wisagiso yamuhaye, igikomangoma amaze kuvuga iby'umugambi we wo kuva i Wittenberg, Luther yaravuze ati nyakubahwa, ndifuza kubamenyesha ko ngiye i Wittenberg mfite uburinzi bukomeye kuruta ubw'ibikomangoma. Ntabwo ntekereza rwose ibyo gusaba gushyigikirwa nawe nyakubahwa, kandi sinifuza rwose ko wandinda, ahubwo ninjye wifuza kukurinda. Baratangaje, uri umuntu w'Imana. Martin Luther yavuyeho ntawe umuhaye uruhushya, kandi yari azi ko Itorero Gatolika ry'i Roma rishaka kumwica, ariko aravuga ngo aho kugira ngo umurimo natangije uzambaguzwe gutya, ngendagiye niba ari ugupfa nzapfe, kandi singiye kuva hano natse ubwishingizi ku bami n'ibikomangoma, ahubwo ababwira amagambo aravuga ngo ntabwo niteguye kugusaba ngo undinde, ahubwo ngiye ninjye ngomba kukurinda. Ndamutse menye ko nyakubahwa ushobora cyangwa wifuza kundinda, ntabwo najya i Wittenberg. Nta nkota yashobora kwagura uyu murimo. Imana gusa niyo igomba gukora byose idafashijwe cyangwa se ngo umuntu agire icyo abikoraho. Umuntu ufite kwizera gushikamye niwe ushoboye kurinda. Mu ibaruwa ya kabiri yanditse ari mu nzira yerekeje i Wittenberg, Luther yongeye ati niteguye kwihanganira kutitabwaho namwe nyakubahwa, ndetse n'uburakari bw'isi yose. Mbese ntabwo abaturage b'i Wittenberg ari intama zanjye? Mbese Imana siyo yabanshinze? None se mu gihe bibaye ngombwa singomba kwitanga ngo mpfe ku bwabo? Ikindi kandi ndatinya kubona imivurungano ikomeye mu Budage izatuma Imana ihana igihugu cyacu. Martin Luther yari umuntu wamaze mu by'ukuri kugera ku rugero. Reka mbabwire, Martin Luther yari yarageze ikirenge mu cya Kristo, yari akunze abantu b'Imana kurenza uko yari asigaye akunze ubuzima bwe. Namwe nimwibaza umuntu washakaga ngo yicwe, nimwibaza umuntu Imana yari yaragejeje ahantu muri buriya buryo, ariko nimutekereze no ku mbaraga yamukuye hari ahantu kandi akahava atiriwe asaba uruhushya. Yari ameze nk'umugabo bita Eliya igihe yajyaga ibwami kwa Ahabu, ngo yinjiye atavunyishije abarinzi b'ibwami bajya kubona babona yageze imbere y'umwami. Maze Martin Luther baragiye atangira kujya kuvugurura. Martin Luther yahise ko agenda ajya guhangana n'izo nyigisho z'ibinyoma. Iyo turebye ku iparagrafe ku ipaje y'137, paragrafe ya kabiri uhereyemo hagati gato, Martin Luther igihe yarageze aho ngaho agiye kurwanya ubwo bwaka, we yakoresheje ikintu kimwe, yakoresheje ibintu bibiri by'ingenzi.
Martin Luther yarigishije arangije anandika inyandiko arazikwirakwiza. Iki nicyo kintu natwe tugomba kwifashisha mu gihe cyose dusenya ububyutse bw'ubwigana. Ndagira mbabwire ko muri iyi minsi hari ububyutse bw'ubwigana mu itorero ry'Imana. Ubu ngubu Imana irahagurutsa abantu baje gukora ivugurura ridasanzwe. Ukajya kubona ukabona haje abayobozi bagashaka gukoma mu nkokora ubwo bubyutse, bakavuga bataba abantu baje mu buryo butateguwe na gahunda nziza y'itorero, nimwe mubahagaritse, turi gutegura ibintu byiza bitazabayobya. Maze mu gihe bari kuvuga ngo ibyo bintu ntibizabayobya, ukajya kubona ukabona bateguye ibintu birimo ikintu kimeze nko koroshya ubutumwa, maze bagatangira kwigisha abantu amahame adafatika, adafite imbaraga kandi akura imitima mu byaha. Nagiye mbona ibyo bintu bikantangaza, aho ubona abantu bazimije umurimo wo kuvugurura ubwoko bw'Imana, maze bakavuga bati turi gutegura ibintu byiza cyane kandi bizaba birimo ubuyobozi busobanutse kugira ngo abizera batazayobywa. Ariko ibyo bintu wajya kubireba ugasanga ni ibintu bitarimo kuvuga icyaha mu izina ryacyo no guca ubuyobe bugenda bwinjira mu itorero uko bwije n'uko bukeye. Ndajya mbabwira ko imikorere nk'iyi ngiyi mushaka kumva ngo ibi bintu wenda ngo ntibiri mwito, ibi bintu biriho cyane. Aho Imana ihagurutsa ububyutse mu bantu runaka, ukajya kubona ukabona abandi bantu nabo baje ntibazi bavuga ko batazigisha ijambo ry'Imana. Buriya abantu benshi ntibazi uburyo Satani akora. Niba ari umuntu wa mbere mubi cyane Satani akoresha, ni umuntu uzurwanya abantu b'Imana nawe yigize umuntu w'Imana. Ubundi iki kigano ni gutya cyaje. Ntabwo abo bantu baje bavuga ko bari kurwanya Martin Luther, kuko Martin Luther yavuze, ijambo ry'Imana ryavuze ngo agahinda yatewe n'aba bantu karenza ko yigeze aterwa na papa n'abantu bose bamurwanyaga n'ibikomangoma. Umuntu mubi uzatinya ni umuntu uzaza arwanya ububyutse Imana yari iteje, nawe yigize umunyabubyutse. Kuko uwo muntu ahita akayobya abantu bose batazi kureba kure. Ni ba bantu Imana izagurutsa abantu mu itorero kugira ngo bavugure itorero ryayo, bavuge icyaha mu izina ryacyo, babwire abantu kwitandukanya n'ikibi cyose. Ukajya kubona ukabona uwo muriro barawuzimije, maze bakavuga bati turashaka gutegura ibintu bitazazana ubuyobe, turashaka gutegura ibintu bitazatuma bizera bayoba. Ibyo bintu babitegura ugasanga ntibirimo kwamagana icyaha no kukivuga mu izina ryacyo. Ubwo bwose ni ububyutse bw'ubwiganano. Niyo mpamvu ububyutse bw'ubwiganano hari ikintu gikwiye gukoreshwa kugira ngo intwaro yo kuburwanya, igihe uzabona ibyo bintu byadutse, uzafata ijambo ry'Imana kandi urikwirakwize mu buryo ubwo ari bwo bwose, udahagaze ku myumvire y'abantu, utitaye uko abantu babyumva, ahubwo ugendeye ngo niko Uwiteka avuga. Dore amagambo bavuze, icyo nashyize imbere ni ijambo ry'Imana, narabwirije kandi ndandika, nta kindi nakoze. Ikintu tugomba gukora kugira ngo tubyutse ububyutse bw'ubwiganano bugenda turwanye ububyutse bw'ubwiganano bugenda bwaduka hirya no hino bwihitira umurimo w'Imana, ni ukubwiriza ijambo ry'Imana mu mwuzuro waryo. Ikindi ni ugukwirakwiza inyandiko zivuga ukuri kweruye neza. Ariko mu gihe nari ndyamye, ijambo nari narabwirije ryasenye ubupapa ku buryo yaba igikomangoma cyangwa umwami w'abami batigeze bakoresha bene ako kageni. Nyamara kandi njye ntacyo nakoze, ijambo ry'Imana ryonyine niryo ryakoze byose. Iyo mba narifuje gukoresha imbaraga, bishoboka ko Ubudage bwose bwajyaga gutembamo amaraso. Ariko si ingaruka iba yarabaye iyihe? Hari kubaho gusenyuka no kurimbuka bw'ubugingo n'umubiri. Ku bw'ibyo naracecetse, maze ndeka ijambo ry'Imana ryonyine rikwirakwira ku isi. Mbese mushaka kumva intwaro zizasenya ibyiganano biriho muri iyi minsi byiyitirira Imana? Ni ukujya mu ijambo ry'Imana tukareba icyo Uwiteka yavuze, maze icyo kintu tukakivuga tutagiye kugisha inama umuntu. Icyo kintu tukakivuga tumeze nk'abashoye na Mwuka Wera. Reka babwire, ubu hakeneye abantu batajya kubaza abantu ngo turavuga iki, kubera yuko ukuri kw'ijambo ry'Imana kwaragambaniwe. Umuhanuzi Yesaya yaravuze ngo ukuri kw'Imana kwajugunywe mu nzira habura ugutora. Ndajya mbabwire ko abantu bazemera gutora uku kuri ni bakeya.
niyo mpamvu niba ibyiganano biriho, kandi ibyiganano biriho pe, ibi mbabwira nge ndabizi, nagiye mbona igihe kirekire Imana ihagurutsa abantu, ukajya kubona ukabona umuntu yigize ngo umuntu ushakira itorero ibyiza, agahita akakekesha abantu Imana yari ihagurukije, nawe ngagiye kuzana ngo ibyigisho, akazana ibyigisho bitabatura abantu mu cyaha, maze Satani akaba aratsinze, abantu bagakomereza mu butita n'ubukonje. Ubwo ibyo byose ni ibyiganano. Ariko niba ibyo byiganano tugenda tubibona, icyo ukwiriye gukora ni kimwe: gerageza ukoresha amahirwe yose Imana iguhaye, uvuga ijambo ry'Imana mu mwuzuro waryo, kandi nibigushobokera ukwirakwiza inyandiko. Martin Luther icyo kintu yaragikoze. Ku paragrafe ya nyuma baravuze ngo ya matwara y'ubwaka yabaye ahagaze mu gihe runaka, ariko hashize imyaka myinshi yongera kwaduka, none afite ubukana burushijeho n'ingaruka mbi cyane. Ndagira mbabwire ko igihe Martin Luther yakoresheje izi ntwaro, ba bantu baracecetse, ubwo bwaka bubura none imbaraga, ubuguruzi nyakuri burakomeza bujya mbere. Rero igihe bwari bumaze gucika intege, ntabwo byahise kubigenda burundu, nubwo Martin Luther yari yamaze kubuca intege, kandi mu by'ukuri inyigisho z'ijambo ry'Imana ndetse no gukwirakwiza inyandiko byamaze kubuhagarika, bwabaye nk'ubuhagaze, ariko nyuma bwaje kongera burahembuka. None se buhembutse byagenze gute? Haje kuza noneho abakanyabo. Dore abakanyabo ngiye kubasomera, ni umuntu bita Thomas Munzeri. Iki kintu mu gihe ngiye kugisoma, turi no kugenda dushaka umusozo, ndagira mbabwire ikintu cyitwa ubwaka. Ndashaka yuko muri kano kanya twiga ubwaka, ndashaka yuko twumva umwaka icyo ari cyo. Dore ko iri jambo rimaze gufatwa n'abaswa bose bahindagurika batazi ibyo bavuga muri iyi minsi. Niba ari ijambo rya mbere rikoreshwa kandi rigatera agahinda rigashengura, ni ijambo ryitwa ngo umwaka. Ubu ngubu ujya kumva mu itorero, umuntu wese utazi iyo biva n'iyo bijya arakoresha ijambo ngo umwaka, ariko atazi ibyo avuga. Abenshi babivuga baba bameze nk'abantu bikinira batazi ibyo bavuga, barimo bakina n'amagambo akomeye, bakina ku bantu b'Imana, maze bagatangira kuvuga ngo umwaka umwaka umwaka, batazi ibyo bavuga. Mbese ubwaka ni iki? Kandi mu gihe twiga ibi, ndagira mbabwire ko abantu benshi cyane bazita abantu b'Imana baka, kandi bari kurwanya Imana batabizi. Yesu Kristo yaravuze ngo nk'uko mu minsi yo kwa Nowa byari bimeze, niko no kuza kwanjye bizaba bimeze. Mbese mu gihe cyo kwa Nowa byari bimeze gute? Mbese ntibavugaga ngo Nowa ni umusaza ukabya kandi w'umwaka? Rero iminsi yo kwa Nowa izaba imeze nk'iminsi yacu. Kandi mu gitabo cy'inyandiko z'ibanze, igihe umurimo warangiraga Yesu Kristo avuye ku ntebe y'imbabazi, tubona yuko ngo abana, ababyeyi, buri wese yasaga mugenzi we amubwira ngo kutamburira, wanze kumburira. Kandi n'igihe abantu b'Imana bazaga bambwira ngo cika ku cyaha, kora iki, wabitaga, wavuga ko ari abantu bakabya ndetse n'abaka. Dufite ikimenyetso cy'uko turi mu gihe cy'iminsi ya Nowa. Ubu mu itorero ry'Imana, umuntu wese ubuze ubutumwa agacyaha icyaha mu mbaraga ikomeye, uwo muntu wese yitwa umwaka. Mbese ubwaka bimeze nk'aho bupimirwa mu buryo umuntu yavuze, mu buryo umuntu yavuganye imbaraga, mu buryo umuntu yavuze mu icyaha mu izina akacyerura, mu buryo iyo umuntu avuze muri ubwo buryo ahita ko yitwa umwaka. Maze umuntu ngo utari umwaka akaba ari wa muntu ngo wigengesera, ngo wa muntu ngo umeze nk'aho ngashyiramo ngo ubwenge bwinshi, ngo wa muntu ngo ufite ngo uburyo ngo abivuga nk'uko Kristo yabivugaga, ngo yitonze. Ariko se Kristo yigeze ashyigikira icyaha? Niba ushaka kureba neza, Yesu Kristo yari umuntu uyoborwa na Mwuka. Ahantu hamwe yamenyaga igihe agomba kuvuga yeruye n'igihe agomba kuvuga mu buryo bw'imigani. Iyo byabaga ngombwa, Yesu Kristo yavugaga icyaha mu izina, kandi iyo byabaga ngombwa, Kristo yavugaga mu migani. Maze ubwo abantu bakaba barafashe ubwaka muri ubwo buryo. Ariko reka nze mbasubire ubwaka. Mwumva umuntu witwa Thomas Munzeri, ubwaka bugarutse mu gihe cya Martin Luther bwari bufite imbaraga. Ubwaka ni iki?
uwitwa Tomasi Munzeri wari umuntu ushishikaje kurusha abandi mu bwaka, yari umuntu ufite ubushobozi butangaje bwajyaga kuba bwaramushoboje gukora ibyiza iyo buza gukoreshwa neza, ariko ntiyari yarize amahame y'ibanze y'idini nyakuri. Ikintu cya mbere kiranga umwaka ntago abaza amahame y'ibanze y'idini nyakuri. Amahame y'ibanze y'idini nyakuri ni ayahe? Ni ukwihana, kwakira Yesu Kristo mu mutima w'umuntu. Umuntu akaba yarihannye neza, ubuntu bw'Imana bukora mu mutima we, maze umurimo wa Mwuka Wera ukora mu mutima ukaba waramuteye kwanga icyaha, kukigirira ubwoba, aribyo bimutera ubwoba kuri buri ntambwe yose atera. Uyu muntu umeze gutyo aba afite ubuyobozi bwa Mwuka w'Imana. Yesu Kristo abakora n'umutima we. Ntabwo aba ari umuntu umeze nka Kaziteremu ugenda uko abyumva. Aba ari umuntu utuje kandi utinya icyaha, utinya n'urubanza rw'Imana. Aba ari umuntu witonda kuri buri ntambwe yose atera, kuko aba azi neza ko intambwe yatera nabi yamuzanira kurimbuka. Icyo nicyo kigaragaza umuntu ufite amahame y'ibanze mu mutima we y'idini nyakuri ya Kristo. Ariko umwaka ibyo ntaba bifite. Ashobora kuba afite inyuguti nyinshi n'ibintu byinshi, ariko akababura umurimo wa Mwuka ukomeye cyane wakoreye mu mutima we, isano ye na Kristo atayifite. Mwene uwo muntu ashobora kubwiriza n'ubutumwa, ariko nk'uko Martin Luther yavuze, bigasoza bunavushije amaraso, ariko ntibuteze impinduka nzima. Uwo ni umwaka. Mweze mbabwire umwaka. Nk'uko abandi bakababigenza, uwo Munzeri yari yatwawe n'ikivuzo cyo kuvugurura isi, maze yibagirwa ko ubugorozi ivugurura bukwiriye gutangirira kuri we ubwe. Ikintu cya kabiri kiranga umwaka. Ikintu cya mbere ntaba afitanye isano na Kristo, ntaba yarihannye neza. Ikintu cya kabiri, uretse ariko kuri icyo kintu kivuga ngo yari afite amahame y'ibanze y'idini nyakuri ya Kristo, iyo tuvuze ngo amahame y'ibanze ni twa tuntu tworoheje. Ni bya bintu abantu benshi cyane bagaya. Ni bya bintu abantu batitaho nko gufasha abakene, kwita ku bababaye, utwo tuntu tumeze ya mahame y'ibanze, amwe ya mahame y'ibanze abantu basuzugura, abaka ntabwo bajya bayitaho. Ibyo bintu ngo babyita iby'abantu ngo b'abanyedini, ibyo bintu babyita ngo ni ibintu ngo by'abafarisayo, bo ni abantu babibereye ngo mu butumwa gusa, baba baguruka barageze mu bushorishori. Ayo mahame baba bayitanga y'abantu ngo b'abanyedini, b'abanyenyuguti. Mwene abo bantu bafite ikimenyetso cy'ubwaka. Umuntu w'Imana neza yita kuri buri hame ryose Imana yavuze. Niba yaravuze ati mwite ku bakene, niba yaravuze ngo mwite ku bababaye, niba yaravuze ngo mufashe abashonji, mwene ayo mahame y'ibanze y'idini ya Kristo, uwo muntu aba yitaho kandi aba ari mu mutima we. Kandi dore ikindi kintu cya kabiri kiranga umwaka, aricyo cyaranze umuntu bita Munzeri, Tomasi Munzeri, ngo nk'uko abandi bakababigenza, yari yaratwawe n'ikivuzo cyo kuvugurura isi, maze yibagirwa ko ubugorozi ivugurura bukwiriye gutangira kuri we ubwe. Umwaka ni umuntu ugurumana n'ishyaka ryo kubwiriza, ariko ibintu abwiriza bitarakoreye mu mutima we, akaba yumva agiye kubwiriza isi no kuyihindura nyamara watarahindutse. Ni umuntu ushobora kuvuga ibintu bimurusha imbaraga. Ni umuntu ushobora kuvuga ibintu nawe ubwe Mwuka w'Imana amugendera akaryama akabitekereza, asanga yuko ibyo bintu nta n'icyakangahe byigeze bikora mu mutima we. Ni umuntu ushobora kuvuga ibintu agacyaha abantu, mu mwanya akaba ari wita kubyica. Uwo ni umwaka. Kandi uwo muntu umwaka akomeza muri uwo murimo we agakangaranya, kandi umutima we utarigeze ukangaranywa n'ibintu avuga. Gatatu, dore ikindi kintu kiranga umwaka. Yari afite inyota yo kubona umwanya wo hejuru no kwemerwa mu bantu, kandi ntiyifuzaga kuba uwa kabiri ku muntu uwo ari we wese, ndetse no kuri Luteri. Yavuze ko mu gufata ubutware bwa papa bakabusimbuza ubw'ibyanditswe, abagorozi baba bari gushinga ubundi bupapa butandukanye n'ubwo. We ubwe yivugiraga yuko yatumwe n'Imana kugira ngo atangize ubugorozi nyakuri. Tomasi Munzeri yaravuze ati, umuntu ufite uyu mwuka afite ukwizera nyakuri, nubwo mu mibereho ye atabona ibyanditswe byera na rimwe.
reka mbabwire ikindi kintu kiranga umwaka. Ni umuntu ushaka kwemerwa n'abantu, ni umuntu we n'umwuka wo kumenyekana. Ibyo bintu by'abaka mugende mubyitaho, nimushake muzasubire kuri paji ya 38, maze igihe cyose abantu bavuga umwaka bajye bitonda cyane. Umwaka amahame yibanza amwe yoroheje ntaba yitaho. Umwaka ni umuntu ugendera ku mahame amwe yo hejuru cyane yo mu bushorishori. Mbese ni umuntu ugaragara nk'aho ari umuntu wageze kure cyane utakita ku tuntu tworoshye. Umwaka ni umuntu ubwiriza ibintu bitamukorewemo ariko agakangaranya. Umwaka ni umuntu ufite inyota yo kumenyekana no kujya hejuru, nta muntu aba yumva wamusumba. Kandi umwaka ntabwo aba yita ku by'ijambo ry'Imana bivuga byose, ahubwo agendera ku byiyumviro bye. Reka mubyumve hepfo gato, baravuze ngo abigisha b'abaka bemeye kuyoborwa bishingiye ku marangamutima, bagafata ko igitekerezo cyose kibajemo n'imbaraga ibahata byose ari ijwi ry'Imana. Niyo mpamvu bagenda bakagera kure birenze urugero. Kamabwire, niba ari ikintu giteje akaga muri iyi minsi kiri kuranga ubwaka, ni ikintu cyitwa kutamenya gutandukanya ijwi ry'Imana n'ijwi rya Satani cyangwa se amarangamutima. Ubu ngo muri iyi minsi muzakunda kumva umuntu ikintu cyose, abantu bose ukajya kumva umuntu avuga ngo ijwi ry'Imana ryambwiye, nagiye kumva numva Imana irambwiye, ngo Imana numvise ijwi ry'Imana rimpamiriza ko. Reka babwire, ntabwo ngiye guhakana yuko mwuka w'Imana adakorera mu mutima nama w'umuntu, kandi mu gitabo cy'ivuze byose baravuze ngo iyo amajwi yose amaze gucecekeshwa maze umuntu akajya ahantu yiherereye agaturiza Imana, yumva ijwi ry'Imana rivugana n'umutima we. Rwose pe, Imana ishobora kuvugana n'imitima yacu tukabyumva, tukumva mwuka w'Imana avugana n'imitima yacu, tukumva ameze nk'utwongorera kandi tukumva icyo atubwiye. Kandi Imana nk'uko yagiye yigaragariza abavuzi ba kera, ishobora no kutuvugisha n'ijwi ryumvikana tukaryumva. Ibyo nabyo birashoboka, dore ko hari n'abantu bamwe batabyumva, batemera ko ngo muri kino gihe ngo Imana ishobora kuvugisha umuntu akaba yakumva ijwi ryumvikana. Ariko icyo kintu kirashoboka. Kandi ikindi, dushobora kumva mwuka w'Imana ameze nk'uvugana n'umutima w'inama wacu n'imbere atwongorera, tukamenya ko ari ijwi ry'Imana. Ariko se ibi bintu tuzabitandukanya gute n'ijwi rya Satani? Yaba mwuka w'Imana avugira mu mitima nama yacu, kandi n'ibyongoro bya Satani nabyo biradutera maze bigakora n'imitima nama yacu. Rero igihe twumvise ijwi, ntabwo ijwi ryose rivuganye n'umutima nama wacu aba ari ijwi ry'Imana. Icyo kintu uzacyitondera. Ntabwo ijwi ryose ujya wumva, ikintu cyose ujya wumva kikujemo, ibitekerezo byose wumva bikujemo, ntukazavuge ngo ubu ibintu byose ni Imana ibimbwiye. Ujye umenya yuko abadayimoni n'abamarayika ba Satani, ibyongorero bya Satani, mbese ntiduhora dusoma ngo abamarayika ba Satani baratwongorera, ibyongorero by'umwanzi bihora bituzaho. Ibyo bintu urabyumva. Waba uzi ko hari igihe ujya gukora ibintu by'Imana ukumva ibyongorero by'umwanzi biri kugira ngo ukora ibi, kandi ari ibyongorero bya Satani. Niyo mpamvu rero kugira ngo umuntu atandukanye ijwi rimujemo niba rivuye ku Mana cyangwa se niba rivuye kuri Satani, aba agomba kurigenzuza ijambo ry'Imana, maze yasanga ibyo bintu biri kumuvumbukamo binyuranye n'ijambo ry'Imana, akamenya ko ari ibyongorero bya Satani. Kandi ikindi, akwiriye kumenya niba ibintu ari amarangamutima n'ibyiyumviro. Ikintu cyose kijye kibanza kigenzuza ijambo ry'Imana, maze ibintu bikuvutsemo, ibyiyumviro wiyumvisemo n'ibyongoro bikujemo, nusanga bihamanya n'ijambo ry'Imana, uzajye mbere azaba ari ijwi ry'Imana. Abaka rero ntibajya bamenya gutandukanya amajwi, ikibajemo cyose baravuga ngo Imana yambwiye. Ntibabanza kukigenzuza ijambo ry'Imana, bameze nk'abantu bafashe Satani baramuhamba, bameze nk'abantu bazi yuko Imana ari isigaye ku isi gusa ivugana n'imitima nama yabo, ntibazi yuko Satani ashobora kubongorera. Abo ni abaka. Niyo mpamvu bagenda bakagera kure birenze urugero. Iyo abantu bamaze kugera aho ngaho, iyo umuntu amaze kugeraho,
iyo umuntu amaze kugera ku rwego rw'uko ijwi ryose rimuvugiyemo avuga ngo ni ijwi ry'Imana, uyu muntu aba agiye kuyoba akagera kure cyane. Uyu muntu aba ashobora kuzagera ahantu umureba ukifata mu gahanga. Uyu muntu kandi uyu muntu kumugarura biragorana, kuko iyo umugaruye avuga ko urwanyije Imana. Bamwe bagera ubwo batwika Bibiliya zabo bavuga ngo inyuguti iricisha ariko umwuka utatanga ubugingo. Inyigisho za Munzeri zanyuraga irari ry'abantu bashakaga udushya, ari nako zashyigikiraga ubwibone bwabo hakoreshejwe kurutisha ijambo ry'Imana imyumvire n'ibitekerezo by'abantu. Inyigisho ze zakiriwe n'abantu ibihumbi byinshi. Bidatinze yavuze ko atemera ko mu materaniro yo gusengeramo hamwe habamo gahunda, kandi avuga ko kubaha ibikomangoma ari ukugerageza gukorera Imana na Beleyali Satani. Ikindi kintu kizaranga umwaka ni ibintu birano bavuze, ndikuye nabasomera iby'abaka. Abaka kimwe mu kintu kibaranga bagera ku rwego rw'uko ibintu bya gahunda batabyemera. Ikintu cyose kirimo gahunda ubona bacyanga, baba bashaka ngo ubuyobozi bw'Imana n'ikintu cyitwa umudendezo. Mu yandi magambo, amateraniro barimo baba bumva umuntu wese azajya avuga ayoboye ngo ni Imana, uko Imana ngo imuyoboye agahita ahaguruka akabwira abantu. Nubona abantu bageze kuri uwo murongo, abantu batagikunda gahunda, abantu bumva ko ibintu bya gahunda ngo ari ibintu ngo by'imihango, ngo abantu ngo bakoze gahunda ngo bari mu mihango, ngo abantu b'Imana bagomba gukorana n'Imana mu buryo budasanzwe, ngo ikibajemo ngo buri wese agahita ngo kakibwira. Uzamenye ko abo bantu bari mu bwaka ntabwo Imana igikorera mu bintu by'umuvurungano. Kandi ikindi kintu abaka bakunda kugeraho, nubwo bwose badashobora kurangwa n'ibi byose, ariko ni kukubwira bimwe mu bintu biranga abaka, ni uko bagera ku rwego rw'uko gahunda za leta zose bazanga, ndetse n'izitanyuranyije n'ijambo ry'Imana bakazanga. Umuntu uri muri gahunda za leta cyangwa se ushobora kubahiriza gahunda ya leta iyo yose ndetse n'itanyuranya n'ijambo ry'Imana, ukajya kumva abo bantu bavuga ko ngo ari umuntu waguye. Nubona umuntu ufata ibintu byose, gahunda zose za leta n'izitarwanya Imana, ukabona zose arazirwanya, uzamenye ko uwo muntu ari umwaka. Kuko ijambo ry'Imana ritubwira ko gahunda za leta igihe cyose zitanyuranya n'ijambo ry'Imana tuba tugomba kuzigenderamo, ariko igihe zinyuranyije n'icyo Imana yavuze tugomba kumvira Imana kuruta leta. Ariko muri iyi minsi biratangaje. Paragrafu barakoze bavuga ngo intekerezo z'abantu zari zatangiye kurambirwa igitugu cy'ubutegetsi bwa papa, nanone zari zarambiwe kuba munsi y'amabwiriza y'ubutegetsi bwa leta. Inyigisho za Munzeri zo kwivumbagatanya yavugaga ko zishyigikiwe n'ijuru zateye abantu kuba ibyigenge maze ziha intebe urwikekwe n'irari ryabo. Ibyo byaje kubyara kwigomeka n'imivumbagatanyo, maze igihugu cy'Ubudage cyuzura imivu y'amaraso. Maze igihugu cy'Ubudage cyuzura imivu y'amaraso bitewe n'izo nyisho z'ubwaka. Ubwaka iteka ryose bugera ahantu habi cyane, kugera ubwo bishobora kugera no ku rwego rw'uko biteza ikibazo abantu batari biteze. Kubera ko hari abantu imitima yabo yarambiwe ubupapa, hakaba hari n'abantu imitima yabo yarambiwe amabwiriza ya leta yari akomeye. Kubera ko bari babonye inyigisho zimera nk'izibashyikira zibakura ku bupapa no kuri leta, barahagurutse barivumbagatanya, igihugu cyose cyuzura amaraso. Paragrafe ya nyuma kuri paji ya 38 baravuze ngo mu kwihimura bamureze kuba umuntu wiyemera bikabije, ubwo rero yasaga n'uwihamagariye urwango rw'ibikomangoma na rubanda. Martin Luther amaze kubona ubu bwaka bwagutse, yarahagurutse ayamagana ubwo bwaka yivuye inyuma, arangije avuga yuko aba bantu ari n'ibyigomeke ku butegetsi bwa leta. Maze noneho abanzi ba Martin Luther, ubupapa, ibyegera by'ubupapa byari bibonye iturufu yo guhita ko birwanya Martin Luther, kubera yuko yari amaze guhagurukira abo baka, ari abaka ndetse n'ibyegera bya papa bose bahise ko bahagurukira Martin Luther, bamushinja ko ibyo bintu byose ng'intandaro ari we.
kandi iki kintu buri gihe cyose niko bigenda. Satani buri gihe niko akora umurimo we. Iyo umaze guteza ikibazo ahita ko awitirira Imana. Umurimo wa Satani uhita ko witirirwa Imana. Iki kintu kiratangaje cyane. Reka nsome paragrafi isoza. Baravuze ngo Satani ahora ashaka kuyobya abantu no kubatera kwita icyaha ubutungane, n'ubutungane bakabyita icyaha. Mbega uburyo umurimo we wageze ku ntsinzi. Niko inshuro zinga abagaragu b'Imana b'indahemuka banengwa kandi bakanegurwa bitewe nuko barwanira ukuri badatinya. Nyamara abantu bakorera Satani bahabwa icyubahiro kandi bagashimagizwa ndetse bagafatwa ko barengana bazira kwizera kwabo, mu gihe abari bakwiriye kubahwa kandi bagashyigikirwa kubera kuba indahemuka ku Mana babintabwa bakagirwa abantu bo kurindwa no kwirindwa no kutiringirwa. Nshuti bavandimwe, ndagira mbabwire yuko igihe cyose uzahagararira Imana ntuzitege yuko abantu bazagukunda, uzakundwa n'abagomba gukunda nabo muhuje icyerekezo. Kandi bizagutangaza yuko nubwo uzabuharanira ibintu byiza bizasoza isi ivuze yuko rero umuntu wateje ikibazo. Iri ni ihame iteka ryose rigomba kwisubira. Ibyo bintu rero ntibizaguce intege rwose, ahubwo uzajya imbere. Nk'uko ikintu kitaciye intege umuntu wita Martin Luther, niko natwe tudakwiriye gucibwa intege n'ikintu icyo ari cyo cyose kizaza cyitirira umurimo wacu, umurimo wa Satani, nubwo uwo murimo tuzaba tuzi neza ko twawuyobowemo n'Imana. Reka ngusomere amagambo asoza maze dusenge. Paragrafe iheruka ku ipaji 141 baravuze ngo ubwo abayobozi b'itorero ry'i Roma babonaga ko abantu baza mu materaniro yabo bagabanuka, biyambaje abacamanza maze bakoresha inzira zishoboka zose ziri mu bushobozi bwabo, bityo bashishikariza kugarura abazaga kubumva. Ariko abantu bari bamaze kubona muri izo nyigisho nshya igisubizo cyahagije ubukene bw'imitima yabo, maze batera umugongo bari baramaze igihe kirekire babagaburira inyigisho z'ibihimbano, z'imihango zidafite akamaro ndetse n'imigenzo by'abantu. Martin Luther ngo yagiye mbere arwanya aba bantu, baramurwanya, umurimo we bawitira umurimo wa Satani, maze noneho ngo bahise ko bahagurukira kumurwanya. None ikintu yakoze ni iki? Martin Luther ngo amaze kubona ko bagurukiye kumurwanya, abonye ko bamwinye umwanya ahantu hose, yahise ko iteraniro rye aryimura arijyana mu ngo. Amateraniro yaberaga mu ngo. Igihe yaberaga mu ngo byahise ko bigenda gute? Itorero ndetse na leta ngo byahise ko byishyira hamwe bihita ko bimugambanira. Aya niyo magambo ngiye kubasomera nsorezaho kandi abereka ikintu natwe kigiye kutubaho. Igihe itotsuba ryageraga kubigisha b'ukuri bitaye cyane ku magambo ya Kristo, umucyo winjiye ahantu hose. Ababaga bahunze babasha kugira aho babona imiryango ibafunguriwe, bakahacumbikirwa maze bakahaba. Rimwe na rimwe babwirizaga ibya Kristo mu nsengero, ariko batabyemererwa bakabwiririza mu mazu yihariye cyangwa hanze. Ahantu hose bashoboraga kubona ababatega amatwi habaga urusengero rwejejwe. Ukuri kwabwirizanyijwe imbaraga nyinshi n'ibyiringiro nk'ibyo kwamamaye gufite imbaraga idashobora gukomwa mu nkokora. Byabaye by'ubusa mu guhamagaza abayobozi mu by'idini n'ubutegetsi bwa leta ngo basenye icyo bitaga ubuyobe. Byababereye iby'ubusa nanone kwiyambaza kubashyira muri gereza, kubica urw'agashinyaguro, kubatwika no kubicisha inkota. Ibihumbi byinshi by'abizera bahamishije kwizera kwabo kumenerwa amaraso, ariko ntibyabujije uwo murimo wo gukomeza. Icyitoteza ryakoze gusa ni uko ukwamamazwa k'ukuri, maze ubwaka Satani yari ashishikariye komatanya n'ukuri bwaje kurushaho kugaragaza neza itandukaniro riri hagati y'umurimo wa Satani n'uw'Imana. Igihe rero ubwaka bwari bumaze kugwira, maze noneho abantu itsinda rya Martin Luther ndetse n'abantu barakurikiye inyigisho ze bagakomatanyirizwa ahantu hose, bagiye bakorera ahantu hose babonaga ko bishoboka. Bagiye mu mazu aho babakiraga hose bakahakorera, umurimo ujya mbere, maze none ikintu cyahiseho kibaho batangiye gusengera mu nzu.
bavuye mu matorero yari arimo ubuyobe bakigira ahantu abantu bashaka kumva ukuri bakigira mu nzu bakajya gusengera ugiye kubona ukabona nk'itsinda riteraniye ahantu ukajya kubona ukabona umuyobozi ahise kavuga ngo abo bantu ngo ni abayobe ngo barayobye kandi atigeze numva n'ibintu abo bantu bari kwiga. Nyamara ijambo ry'Imana rigaragaje ko ubugorozi bwakomereje no mu mazu kubera yuko ahantu bwaberaga bari baranze izo nyigisho byabaye ngombwa ko bajya no kwigira mu nzu kandi aho hantu mu nzu Imana yahabahereye umugisha maze noneho itorero na leta birifatanya bitangira kurwanya abantu b'Imana. N'ubu ndagira mbabwire ko ariko bigomba kugenda. Itorero abantu bose bari mu itorero buzuye n'umwuka wa Satani nibamara kubona yuko ibintu bibayobeye bakabona inyigisho barwanyije ku ruhimbi bakabona yuko abantu b'Imana Imana yabaciriye indi miryango nayo bakajya kuyirwanya bikabayobera, ndagira mbabwire ko abatazihanishwa no kubona yuko iyo mbaraga ibarenze bakakomeza kwanyanyaza ngo bari kurwanya Satani azigara imitima yabo. Ikintu bazakurikizaho nuko bazihuza na leta kurenganya ubwoko bw'Imana. Nyamara nubwo bazarenganya ubwoko bw'Imana nk'uko byagenze hano ubugorozi ntibwahagaze ahubwo bwarushaho kujya mbere ndetse ukuri n'ikinyoma birushaho kugira itandukaniro rigaragara. Imana igufashe we muvandimwe wakurikiye iki cyigisho cyavuga ngo iterambere ry'ubugorozi mu Budage kitweretse neza ubugorozi dukeneye muri iyi minsi kandi nabo basomeye ko ari ububyutse butigezeho bahwere mu gihe cy'intumwa. Ndagusaba nkwinginga cyane ngo usabe Imana ubwo bubyutse bw'umwimerere ibuzamure mu mutima wawe kandi ube witeguye kwakira ikintu cyose byagusaba. Ikintu cyose byagusaba, ingaruka zose byakuzanira, ube witeguye kuzakirana amaboko yombi, cyane ko twasomye ko abashaka kujya bubaha Imana bose bo muri Kristo Yesu bazarengamo. Imana igufashe guhagarara neza muri kino gihe kandi Imana igufashe komatana na Kristo. Nibyo ngusabiye nanjye ngisabira mu izina rya Yesu, amen. Tudusenga Imana. Turagushima Imana yacu izina ryawe rihabwe icyubahiro. Utwigishije mu ijambo ryawe, utweretse ubugorozi dukeneye gukorera mu mitima yacu, kandi utweretse ibyigano by'ubugorozi nyakuri. Utweretse ubwaka icyo ari cyo. Abantu benshi bavuga ubwaka batabuzi. Tubonye umwaka nyakuri ko ari umuntu utagendera ku ijambo ry'Imana ahubwo ukoresha ibintu yiyumvamo n'amarangamutima. Tujya tubona inshuro nyinshi abantu bitwa baka arabishikiza ku ijambo ry'Imana ryavuze, maze ahubwo abantu bavuga ibyo batekereje akaba aribo bavuga ngo bariya babaye abaka. Utwigishe ubwaka icyo ari cyo, uturinde kurwanya umurimo w'Imana tuzi ngo turi kurwanya Satani. Reka imitima yacu ifatwe n'ububyutse nyakuri. Komeza uturinde, udufashe mu izina rya Yesu, amen.